imbwa cyangwa iwanjye we no kuntu nagasomye ndayimugaza. umva mubwire akagari tugarageze kwa yamwe ndi kuyihigisha uruhimbi ntakizerekana icyo bibaye ariko reka nicare ahangaha urumva ariko aho yagiye numvise bambwira ngo yasinze umva aho yagiye sinzi ibibazo byawe niba shake banamwicira uno mugore asa niba nzajya murarana ko ntacyo bitwaye byambera byiza cyane ye ubona ko ataraje we gupa amakuru yawe zitugwira mu rugo zishaka kudutwara abagore nyine wumva mubwire nyine wowe basi ngo wenda kanigendere kambaze nkuremo karuvati n'ikimbwa uremo niko wambwa mbabara kudutwara abagore mbabara n'ukuri kwimana mbabarira none uruje kumara iki mu rugo zizaho uruje kumara iki mu rugo nyine umugore wawe yarambwiye ngo usuku narambwiye akubwira ngo tukuzi muri uyu mudugudu kareho wirirwa utwara abagore b'abana nyine nase subize kandi yakarera ariko n'abandi yakarera n'umugore wawe yaje kumutwara n'undi mugore wawe ni igikara ntabwo ntabwo arambwiye ngo nze ngamereze ku madamu wanjye ni madamu wanjye ntabwo ari madamu wanjye nta bintu byo kunsekera kuko aka kanya ngiye kugukubita inda zipfire mu myenda yewe unzana n'ubuhiri magana inani twicumuka buri ahangaha urusabwe kufika kaye hano ukaturutse nimba ari munanira nimba ari muhinga se ndamenya nk'abarizanye abagore b'abantu mugabo ugikubura gifite umugore n'abana batandukanye ahantu berenga aho ngaho rero niba ndakubura mu rugo rwawe niba udakubura mu rugo rwawe uzajya gukubura muri gereza bageze hano ni kwambara ikote ryiza nkanjye ngutemere ujye gukabura umwe gacupa uri madamu arahangaha araryamye ahandi huberenga rero ngo wagiye mu kabari niyo mpamvu urugo rwawe rutajya rutera imbere niba urwanye nakubuye nyine namaze cyangwa urashaka ko ufata umukoro abajya kuba imbwa ndababona wowe arashaka n'umugabo ukoresha umwereka wowe narimo nakubwira nk'umugabo arifata abandi bari kunywa inzoga urimo urakubura urimo kwasa inkwi icyo kizazira rero ikintu bita kunywa inzoga uranywa inzoga wowe ki ntabwo nyine umusinzi nkawe niyo mpamvu usanga ubukote bwawe bwarajeho iminkanyari rero uri gukaraba mu kwa kane ubwire none ubwa tugiye kujya mbwiza ukuri ikintu ubwire madamu wawe uburozi yaguhaye ko butakoze ariko wamugana rero madamu ashobora kuba yararanduze ese umuntu w'umugabo arakubura ubundi ariko ari ikintu utajya wumva uravuga ngo uburinganire mwemereye kuringaniza imbyaro kandi mwemereye no gukora imirimo ingana rero umuntu amukanya kugira agere kuvoma amazi uyu wundi umuntu w'umugabo izi saha yahobonye kuba yicaye mu kabari ariko kumwumva ifaranga